nda nta rikeri hari abantu bakeneye kunwa ku kantu nta kibazo kabisa nabashimire cyane ukivuga kuri Esperanza muri make urumva ko Esperanza na super manager ni brand ambassador bihagaze gute byo kuri Esperanza ita umva super manager ntago mbeshya kabisa ahubwo mundi akabaye bibiri ready ko nayo muzamanukara kuya n'abantu badukurikiye nyenda bavuga ati okay super manager za joininga i trip natwe tube duhari SKY2 amateka SKY2 mwarashwanye byaje kurangira SKY2 muracyakorana yazanye amayeri ngo amugani yandirimbo yaje kugenda gute ya SKY2 ntabwo twashwaye ahubwo navuga ngo ubu ngubu twamaye ikiruhuko kubera yuko ari mu kwezi kwa buki harya okay ariko wenda kwita ari mu kwezi kwa buki yego ariko hope ko muri iyi trip dufite azaba hari urumva isiranga bakazana kugira ngo tujye kwenjoyinga bari kumwe none eh SKY2 na madam byabaye official super manager na SKY2 bazaza muri tour izabera Rutsiro amugaba akunda kuvuga inspiration of the youth akunda kuvuga ntibabyumva ariko ngiye njya mbyumva cyane njya mbyumva kuko umuntu avuga ikintu bikajyana n'ibikorwa byubona biranda bya pressia ijana ku ijana mugoro kabisa mvuze ni romodo wanje nange gucyangiti ntabwo nambeshye tujye twemera zokurikije jebri bwanise ariko meze neza cyane ujye mu cyose bije bitandukanye majye pfuma njye rwose zo ngeze zubanise ariko mu meze neza cyane imbiranye mu rahabona couple niba ari couple mu wewe buryo simbizi couple ni business couple muri business tujye kuganira ebe me umukobwa ni mwiza murakoze cyane ehe ko imana iguhumugisha tujye kuganira byishyana rufa ntago ari ubwa mbere arufa makuru meze ute yange ndasanzwe ndasanzwe ni mu rugo hano kuri GB Rwanda abanye bakoze utondo dushyacha twiza kabisa eko turaturogobura mba nashatse uburyo ndwana nkareba ko nadukora yani saka kabisa congratulations amakuru rero yameze neza cyane biracamo cyane ka business mezite business rikuranenga kabisa n'impamvu nagarutse yego ushimira abakunzi ba GB Rwanda ari kintu wabonye cyavuyemo mu kiganiro ya of course impamvu ntaje vuga ndashima cyane abadukurikiye mu kiganiro cyabanje uko baratujoinize kandi n'itegwe ko bagaruka n'umundi kutujoininga tu so burya ni byiza kuba ari ikintu wakora ukagira kubona impinduka ni yaba ari umuntu umwe cyangwa babiri barani inyamibwa cyane kabisa trip twari turi kwamamaza yari yo kujya muri Nyungwe byagenze gute ya rero kujya muri Nyungwe kuri Canopy na Waterfall gusa twahuye n'ikintu kibita imvura ariko none abantu barayishimiye ngira ngo Diane yarakubwiye hari arimo abakobwa benshi barimo benshi kabisa abakobwa bakunda kwinyagiza hari arimo ingeri zose abakobwa abahungu abamama abana byari sawa cyane nyabwo ati ntabwo dwaheruka kunyagirwa imvura yawe ni umugisha kuko twaranyagiwe ariko nta muntu n'umwe ugize urwara grippe kandi yari imvura irimo n'amahindu menshi cyane mu ishyamba usanzwe n'imvura mu ishyamba buri bimeze ite urayumva se ahubwo kubera yuko urumva umutonyi uva hejuru ufite uremera ukagwa ku biti ikakugeraho igasa naho igabanyije intuza umva rari byiza cyane sana ya okay bebe ariko ntabwo natwibwiye nyine ugomba kutwibwira ukagenda neza nitwa Umurirwa Diane aba ndi umufatanyabikorwa wa Alpha Tour umufatanyabikorwa wa Alpha Tour gute icyo nshinzwe nshinzwe marketing nshinzwe marketing yeah. Alpha Diane ari kubikora cyangwa no ariko tubeshye oya no mureba aparama kumureba gusa taravuga ngira ngo birigaragaza kamemo yarabikora neza cyane neza kabisa okay so reka twite dutangira ku impamvu ya duhurije hano ni ndi tuwa wateguye yo murayitubwire ihagaze gute bimeze gute zaba ryari zaberaye yarakoze cyane natangiye nanabashimira kuri trip yabanje ari trip yagenze neza cyane kabisa twarishimye ko abantu batugira icyizere kandi abize neza yuko abo twajyanye ndizera ndashidikanya ko no kuri inshuro bazagira gute bazagaruka kuko ngira ngo twagejeje kubitaho Diane yari ahari niwajya naganira nabo kuva bahaguruka aranya bwo kugira bagezeye no kugaruka ngira ngo nandi baza kubira kuri arufatu bacano nabo baraza kugisanga icyo kiganiro kiriho indi trip rero iri tariki 12
na 16 yego bucya severante severante ubundi twabashaka kuri severante ariko kare umunsi uzaba ruwa kaza ruko wa mbere bari tugomba kubikora muri weekend harya severante ntago igera konje nago batanga konje kare n'isi batanga konje aba bakire kuzadanga gakonje tugakomereza yeah Ya, ubwo ni 12 na 16. Ya, na 16. Ubwo ni kwa gatatu ara ku cyumweru. Ni ku cyumweru. Sabuka mu gitondo kwa gatandatu. Yego. Ende tugereyo hari package nini kabisa ngira ngandu bajya no kuri Instagram uraza kubisangaho yuko hariho afiche y'ibintu tuzaba nyine bazakora kuri iyo minsi ibiri ni byinshi cyane kabisa cyose tuzana no kubinyuramo ariko nuko ipanza bera mu karere ka Rutsiro. Kandi heza cyane kabisa. Rutsiro ni iki kibaye umuntu yajya kureba akakanya ndicaye numvishe Rutsiro numva ikipe itwa Rutsiro gusa nta kindi Rutsiro. Ya nange mbere niko natekerezaga. Ariko umwe ariko tugira muri Alfatwa tujyana abantu twabanje gusura. Yego. Kwanza tukasura nkare ibyiza byaho. Ko nibyo biganire mu bantu twa turi kwenteresa kugira ngo tujyane tubanza kwibereka kuba bisanga gukora urufatu wa kuntu hameze n'antu heza ari hoteli nziza hari umucanga aragira ngo umucanga uri za rubavuna hehe na za karonge sirundi heza ikiyaga kigerayo ikiyaga kigerayo na hano heza cyane kuri no kuri afishe biriho no kuri Instagram yacu hariho aga aga highlight kerekana nyine aho hantu hose tuzasura ikintu hameze abakunzi bacu n'abanyi baza kunyarukiraho bakajya bakareba rutsiro ngiye bwa meme hagera nari kanze ngira ni maya impagaze ntawe nkubeshya ariko rero postinze amafoto barambaze hase ni mu Rwanda ko cyari tuhazi ndambwaya ni cyo arufatu wayaziye nyine nuko bageza na hahandi abantu batatekereza batatekerezaga ko hashobora kuba hari ahantu ho gusohokera bashaka imikino yo gukina vure ibibuga birahari ku mucanga bashaka mabonye yes yes ntawe nkubeshya sibyo abantu bashaka kugira gutwara ubwato burahari abantu bashaka utembera ukarwa ngira ngo tuzokerezayo n'amahene kukarwa akarwa kameze gute karimo hagati mu kivu hagati mu kivu nyene tuzokereza kwa mushikaje ka mushikaje zari ibintu biri fani cyane umuntu wese ashobora kuvuga ati okay Rutsiro iki twajyayo bisaba iki kugira ngo mbashe kugera Rutsiro mbashe kugeyo kugira ngo tuzajyane muri trip Oh icyambere birumvikana nuko ufite ubushake ko ngiye ushaka no kuzumbwira ati ngende umasha ujya Rutsiro mbabarira tukaba twabyigaho na team yangira ba Diane bati no muntu se ko gahunda yacu ari gutembera Rwanda tukajya hirya no hino tukamuzengurukana reka tumutware wenda nashaka na duhe makeye ariko ku basanzwe bo batujoininga barabizi ngira ngo ku muntu umwe ubu na amadolari 70 yego amadolari 70 kapo kapo ni 120 sibyo ndabona umuntu umwe ari 70 couple 120 wo muri South Africa n'amadolari 90 international hiryiriya ni 130 yego ariko numva ngo hariho discount ubu ngubu kugira ku itariki 5 uri kwishyura kugira avaroki rosenki turi gukura 10,000 10,000 byiki kubera cyo mubikuyeho kubera ko yishyuye imbere ni promotion yego umuntu uri kwishyura mbere itariki 5 twahamuhaye discount 10,000 so muri aya mafaranga ndayumva n'amafaranga ntago ari na menshi nta nubwo ari make hakubiyemo iki ni ukugenda gusa naho kurara ibyo kurya ibyo kunywa byo bimeze bite barakoze cyane icya mbere ni ukugenda ukagerayo yego icya kabiri harimo ranch harimo breakfast harimo supper ya ninjoro yego harimo soft drink arimo buryo tuzabigisha gutwara ubwato bagatwara ubwato soft nta kindi kintu cyo kunywa gihari kitari soft of course ahubwo tuzaza gushama n'abatera nkunga nka Esperanza turaza kwishimira cyane ko yavuze ati ntabwo arufato wayagenda nta rikeri hari abantu bakeneye kunywa ku kantu nta kibazo kabisa nabashimira cyane ukivuga kuri Esperanza muri make urumva ko Esperanza na super manager ni brand ambassador bihagaze gute byo kuri Esperanza ita wumva super manager ntago mbeshya kabisa ahubwo mundi yakabaye bibiri ready ko nayo muzamanuka kuyabona n'abantu badukurikiye nyenda bavuga ati okay super manager za joininga i trip natwe tube duhari ubu none sinata mbi confirma ariko nkuko mbivuze uwumva Esperanza kumva super manager ntabwo rwose bitangaje kuba zaba ari muri arafatwa cyane rwose wa kumubonamo nka ambassador wayo dufite n'ibinyobwa byabo akarushaho kubivuga neza no kubisobanura turi kumwe n'abantu benshi kandi
bakeneye kugera gute ku konsoma bakanabyumva yego so ukira aho ngaho usanga amato menshi arimo kuba muri ino misanga arimo abantu b'abastar bagiye abenshi usanga bagende ibuntu reka nge ntago njye mbigira ibanga kugira ngo abantu babashe ya nabyo ni byiza ariko tubakeneye yego babakeneye so mwebweho ako kantu mwagatekereje ku buryo mushobora kuvuga twende ara abastar bateguwe muzagendana nabo babaririmbira cyangwa basetse ya urumva n'ikirimo mvuga kuri package nabivuzeho ibyo kurya byo birumvikana birimo hari imikino abashaka gukina vure bazakina bashaka gutwara ubwato batwara ubwato yes turakorana experience ku ruganda rw'icyayi rwaboneza rw'ikawa plito rwaboneza baruzenguruka uburyo ikawa itegurwa abashaka banayikarangye banayiguteho babyumve ibyo byose twabanje gusaba uburenganzira gusura ishyamba rya gishwati bageyo barebe hari utuntu twinshi cyane ko bitakarwa kabakobwa hose basureyo aho bizashoboka hose ni henshi kabisa dushobora gusura ikindi rero waruvuzeho cy'abastari nacyo kirimo twayitekereje uko ntabwo wajya kumara ahantu ijoro ngo mbe mwigunze mudafite ahantu hasurutse hari akomediye twavuganye nabo witwa n'abandi batandukanye na Ivan impano turi kuvugana ku buryo yafata gitare bakaza bakaturirimbira nijoro dutaramye harya ku gishyito twota umuriro twaturimbo twakara hanyuze zari n'umuriro zari n'umuriro urumva twabitekerejeho kamimo ko abantu baje kubakeneye kwishima ndakeneye kurira gisaba kwishima iyo mpamvu utekereza ibintu byafasha byose kuruhuka zari imikino myinshi itandukanye no kwishana ogusimbuka mu mifuka nyine turi twishye turi fani soko muri macyara kugiye nuko umuntu abagiye kuruhuka nta kindi cyo kuri no kumenya byinshi nyine nkuko ajyaga mvuka karere ka Rutsiro nta abantu menshi ntago barazi numva gongeye ko bafite Rutsiro FC nta kindi narinze Rutsiro FC nari mbere hari ibintu byinshi byo kwasura kishimiye kuzabana namwe so Sky2 ni brand ambassador niba ari ego ariko ibikorwa bya SKY2 sinkunda kumubonamo ubushize hano twaravuganye arambwira ati bihorewe ntabyo uzi SKY2 amateka SKY2 mwarashwanye byaje kurangira SKY2 muracyakorana yazanye amayeri nka mugani yandirimbo byaje kugenda gute ya SKY2 ntabwo twashwanye ahubwo navuga ngo ubu ngubu twamaye ikiruhuko kubera yuko ari mu kwezi kwa buki eh harya oke ariko wenda kwita ari mu kwezi kwa buki yego ariko hope ko muri iyi trip dufite azaba hari azaba hari urumva isiramba bakazana kugira ngo tujye kwenjoyinga bari kumwe none eh SKY2 na madame eh cyane eh azaje urumva byarahuriranye Eh. Oya ni ufite minute mbabarira. Kuko SKY2 na madamu nahita nza nanjye. Okay. Okay ndaje ndi ngenyine ariko ari cyo mbasabye ndavuga ati nubwo ndi ngenyine ndashaka umuntu twaba turi kumwe. Ibyo nabyo mwabimfasha cyangwa nuko umuzanira ne ntago bibareba. Nuko mwizani. Ntago uzaba hari? Njewe sinzaba mpari. Yo azaba ari muri guidance agenda yobora abantu. Uzaba ari mu kazi kenshi. Okay. Dia, reka nkugaruke. Watangiye ryari kuba watekereza gukora harya no ushinzwe marketing. Akazi ko kuba marketing manager wagatangiye ryari byagenze gute kugira ngo ujoininge Alpha Tour? N'ubusanzwe ariko dusanzwe dukorana yego muri kuri Family TV ari chief editor wanjye ubwo ari umuntu wa hafi wanjye byari byoroshye rero ko tuhita dukorana kuko yambonagamo ubushobozi n'ubundi ari ibintu nkunda kuko nakundaga gutembera n'ubundi yego nangije nawe bikunda aravuga ati se why not ubundi tutafatanye tugakora ikintu nuko byatangiye kuba marketing manager wiwe rero nubundi ntago ari we wenyine nkorera ari n'andi makampani nkorera usibye ko ntago naje kwiyamamaza ni akazi n'ubundi ka buri munsi nsanzwe nkora ni akazi ka buri munsi so Alpha yes muri timu yawe usibye umukameramani ngira ngo niwe w'umuhungu n'umukobwa burya nawe n'umukobwa yes Sasha the pictures ku Instagram kabaye nta muhungu n'umwe ndabona muri timu yawe abahungu baza bari temporary ariko nta muhungu mfite uri permanent okay kubera icyo ukorana n'abakobwa abakobwa ikintu cya mbere mbakundira ikintu agiyemo mu kumvikana avuye ni deal dukoze akijyamo wese okay nabo ngo soko batabijyamo ariko inshuro nyinshi yego akoze kugira utuntu ugasanga none yabuze ejo yabonetse kandi ngiye abantu banze wenda twanakoranye baranze cyane ndi umuntu uri gutya uri ku muronko kabisa iyo uciye ku ruhande ubwo mbita mbona yuko tutari kumwe mbita nkureka ariko
experience mfite mu myaka nkoze wenda muri media umukobwa avuze ikintu ndagikora muracyemeranyijwe aragikora 100% gronje niyo mpamvu navuze ngo abantu bakunze bazajya mu bintu byanjye cyane kandi kindi abakobwa hari ibintu bazi ngiye ndashoboye rero nange ibintu okay platform nazikoresha ubeje bundi arambwa ati alpha age ntago iri kuzamuka yizane yego abarayifata batangira kwimanaging nyuma y'iminsi ibiri nabonye yatumba giyageze hejuru batwa mugani abakobwa ikintu cyose bagiye gukora gikora neza cyane byo gupostinga byo kumenya makuru cyane yihuse nabambira ubwo rero kutabakoresha ubwo no guhoma ubwo abantu ntago bazagufata nabi kukunda abakobwa Yo bitwaye kizi. Ya ariko ntabwo ntagari ibyo. Oya nta ni kibazo. Ni nta. Abantu bishimye cyane. Oya. Ya ariko akenshi usanga umukobwa. Reka mbwire Big Man. Akenshi usanga umukobwa. None se Big Man ntore biganiro nkora? Yego. Bira biganiro ni umukobwa uri inyuma njye agenda gano byanye ntago mikora mpagaze nicaye nako. Mba muvinga kandi misozi. Ubyone misozi nzamuka. Ni uburi inyuma yanjye. Uburi mu nyuma yawe. Nta wundi muntu uri kugenda afite mani. Ariko nawe akenshi twagiye dukora n'abakobwa. Hari igihe umukobwa ni mugora mutandukana ameze neza tu. Mu gitondo ukajya kumva arakubwira ati ngiye ndumvana nameze neza. Ngiye ngira uburyo umukoresha uko bisa kose. Buri muntu wese ntabwo ari umukobwa. Oya nanjye ubwanjye hari igihe nkananirwa. Mubwira ati none ntabwo turi bukure. Bibaho nyine ni umuntu wari wese ntabwo ari kuvuga ngo ni ku mukobwa gusa. Iyo bigeze muri business ndebe ushoboye ntabwo ndebe ikintu. Ntabwo reba. Gusa experience yanjye mfite nuko abenshi amahirwe menshi ngiye nibonye ahereza mu bijyanye na business nibo yahereza so hashize tuvuge nk'ameza angahe murimo gukorana n'uriya mu cameraman wawe umukobwa reka tugarukaho n'abandi mugenda mukorana ubona batandukaneye n'abahungu okay kereka nkoze ikigereranyo wenda cy'imyaka amaze muri media okay gereranyo kuko nabwe hari imyaka ibaye nka 11 oh, ndi muri media sibyo nyimaze imigihe nkorera kuri tele cyane yego muri iyo naba mu karisaci gato nakoze ngereranyije sha rwose akobwa wari parfait cyane mu bintu bakora cyane cyane no bintu bya media yavuze ngiye kugikora navuze bimwe tuvuga ngo nugutwika niki yavuze ngo ngutwika ntago mushobora guhiganwa yego mugiye hano bavuga ati turusha ngo kuri iki kintu yemeye kukijyamo ndakurahiye ubwo rero navuga ngo na experience mfite ngiyewe ugereranyije n'abahungu barabikora neza abahungu pe yakwemereye kubikora arabikora ariko ugira ngo azahozeho biragorana nuramuhamagara ubwira ati ndaje kamara amasaha 3 ariko umukobwa amahe gahunda avuga ngo none turajya gukorera hanga kejo turakorera hanga isamuka y'imureza turaguruka amasaha naye abari ready ntani kindi kinapanga yego nge ne experience mfite wenda abandi bafite uburyo babyumva bataza no kunyumva nabi kuko nabo turakorana mu ruhande rwawe ntatugi nta muntu ukuriye kukumva ya n'abanyamakuru nkoresha cyangwa nyoboye benshi n'abahungu kuri televiziyo ngo urumva bose ronda bazi bose urabazi so ukira ngo Diane abanyarwanda babyumva gute kubona wazo kansangano nibere muri office yanjye ukambwira ngo eh dufite trip akakubwira trip so bwo tuzaba tugiye kureba iki tuzagenda ngo tuce ku kimu muri canopy ibikintu nk'ibyo ngibyo ubona turi kubyumva abanyarwanda cyangwa biracyagoranya umuntu uramwigishwa mwigisha akakubwira ati wenda ngo nagwa nk'icumi ya ntago byoroshye kuko hari nko hariho nkugera akakubwira ngo urumva harimo nk'abantu baba baragiye bica izina cyangwa bica ibitaramo mute dutegura akaba yasezeranye ibintu abantu ntabikore akaba ari ugera ukambwira ati tuzajyana nakatabwa umeze ubwo ni nka bya bindi by'ababandi nyine akakugereranya nabo birasaba imbaraga nyinshi cyane ariko kugira ngo ubashe kumukomveka nyine umwereke yuko utameze nkabo ambwaje ngerageza nange niko njyamwe ambwagerageza basi uzanga yubuta nkabo twajyanye muri trip ya muri nyungwe narabwiye ati mugiye kuba imfura za rufatu ni iyo trip ya mbere twari dukoze nena bishimira n'Imana yabaye trip nziza pe njyana n'abantu beza babana beza turanye nyine twari tumeze nkaho yaba umubyeyi n'umwana twese twari tumeze nkaho turi muri range imwe nyine tururungano twese ari umubyeyi yateraga story mu modoka ukumva tubwiye akantu gasekeje umwana akaririmba nyine byari ibintu biri fani cyane kandi bambwiye ati abantu bose twajyanye mfite muri group yavuze ati ubutaha ntabwo muzongera kunsiga nk'ubu ngubu imodoka turi gushaka imodoka ya kabiri kuko iya mbere yaruzuye ubu turi gushaka izindi nyine zirengaho kuko aho ngaho ubona nk'itegeko ko tuzajyana koze ibyo twabasezeranyije twarabikoze baranadushimira niyo abana baranadukurikiraho bari bose ndabashimiye baze no gutera komantere bavuga ati wenda iki cyagenze nabi cyangwa mwatubeshyeye uraza gusanga nabo okay alpha yes
hari umuntu usanga afite amafaranga kano kanya akakubwa ati ngiye nabuze n'ikintu nayakoresha wamugira inama yuko yashora amafaranga yo muri business yawe yagaruka cyangwa yashye bo icya mbere cyo shora gutayimugira kubera iki kuko akenge nkora business nyinshi uko si yingi gusa yego maza kumenya ngo mbese iki kintu giye gushora mu bwa uracyumva yego uzicyari cyo hago nkamugira inama banzu menye icyo ukunda nawe kuko okay hari abantu bashora amafaranga bavuga ati wenda nzashaka ababikora babizi babikore ariko bura ntago mbikonse uyu muntu banza we first of all ubukunda ikintu giye gushora amafaranga kuryo na wa muntu wiyambaje ushora kugukorera nabura nawe ujya mukagira gute ukabikora reba nk'ubu ngubu ngiye mbanza gufata amafaranga yanjye nkabanza gusura ahantu hose tukana shooting nshaka kuzajyana abantu nkaza nkabereka dore hano ahantu hari ibi nibi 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 bakahakunda nkabona kubajyanayo urumva rudafite umwanya nk'uwo ngubu nabikunde ndakurahije gusubikunda navuga ibintu bishobora kugira gute kwa byabyara amafaranga cyane ariko utagamije cyane ko muri arufata wanjye simvuga ko tugamije amafaranga cyane ko gahunda yanjye ahubwo nuko abantu mindset y'abantu ihinduka ibyo yacu tukabikunda tugapromotinga tourism iri lokale yahani wacu mbere yuko tureba abanyamahanga baza ni byiza no baratujoininga nabo twagiye tujyana nabije bundi n'ubu ngubu bazaza ariko byiburumba bari nyamwishi abanyarwanda batangaje kumva inda big man ntarashikira utsiro umvaga rutsiro yefusa akaba ari ikintu hazi gusa kuki sutaje numenye ngo ikaba bayitegura gute bayitera gute bakayitunganya kugira tuyibonye ku isoko turi kuyinywa tuyikonsoma tuyishimiye mbona no kubabwira abantu bakurikirana no ufatwa cyangwa inshuti zacu bajye muri kamiko hariya nabafatanye uko rwabeza cyane rwose ugenda umwaga kwa n'ushavuga ngo narufa unyohereje hari discount nziza cyane bakugabanyiriza kishira amafaranga make. Asa uriya gakawa karaga kombe kagura ngaho. Bo hari ko muri kamiko hari ubwoko bwinshi cyane hari cafe latte nyinshi zamo kuzandukanya. Hari izi cyatanu za 2005 za 3 ntabwo bihenze. Ntabwo nze no buryo. Ahubwo tuze ko ahora nimugoroba big man. Tuwahurire nkugurire agakawa sibyo? Se umva. Ahubwo ndamwicaye. Cyangwa nshobora kuyinywa nkarwa. Oya ahubwo arararamukomeje. Ndibuze kugwitiramo njye bitagugira ikibazo. Naza kwiteramo kabisa. Umwimerere ni ibintu by'umwimerere nta kintu wapfa. Okay. So, ubu ngo abantu bamaze kwiyandikisha bangana gute ugereranyije na trip ya mbere yo muri Nyungwe ni yubu ngo urabona wenda baziyongera cyangwa baracyari bake. Baziyongera of course nuko Diana amaze kwivuga. Ugereranyije na kwa Stella imwe amaze kuzu. Yeah, ugereranyije na trip ya mbere kuko abantu benshi turi guteguririya ba preferaga kurara. Yego. Ako kareba muri Nyungwe kurara ukabona hari muri Nyungwe burarana umuntu yarara ego hari moteri hafi ari ameza ahe karahenda ntago bihenze ego ntago bihenze ako sinzi ikintu uhita guhenda iki eh biterwa ariko no mu mfuka w'umuntu wa mugana ya mfuka w'umuntu ikindi hari service baguhaye sibyo ukareba n'amafaranga ushyira aho ugasanga ntanano bihuriye none benshi bazi ko kwinjira muri Nyungwe ndashaka ko bishyira amafaranga yego se ni make cyane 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 ugeranyije n'ibintu byiza birimo nk'ukuntu urebe ikiraro eka ngo mbuze abantu batarajya nk'ukuntu urebe ikiraro ubona ari nk'ahantu hanini nyine gutya bavuga mu bugari ubona ari hanini kandi ni ahantu hagararamo wenyine nta wundi muntu wajya ku ruhande kambukamo wenyine ngo nanjye ndabimenye abantu batarajyayo nabaze no kureba ikiganiro babirebe cyangwa bajye mu kiganiro barabireba ibintu bajye kuri YouTube channel yawe eh arufata wa channel no kuri Instagram yacu mugende mu the flowing game yitwa gute $250 yego okay so dia twatangiye twita twinjira mu kiganiro ntago twibwiye neza bimeze bite eh nagerageje kwivuga mu oya na ni make nyine amazina yanjye ubusanzwe ni Umuriro cyane yego nyine yo nkoresha kuri IG yanjye ubwise wamamaza nare twagiye ndi umunyamakuru yego wa Family TV mu gice kimeze gute muri department nyine yihe ya entertainment iki entertainment muri kiganiro cy'abantu bakuru cy'umuryango oh wow kandi uri umwana Nagondo Oya uri cyari muto ukiri muto reka mvuge gore Nagondo umwana aba bazaje ndeba nguri cyangwa ku cyumweru satatu kugeza sambiri kugeza satatu zijoro yeah okay nigo bazumva ko okay ushaka kureba physical ukabona ndu umwana ariko mind ushaka umwana imbere y'ababyeyi bizaba abantu asanga hari icyo byakungura umuryango nyarwanda yego kindi nka marketing
manager wa Alpha Tour haba no mu business woman yego turacyakomeza nago birarangira ni byinshi ngaro tuntu twinshi ngaba no mu photographer wow Filmmaking. Big man, it's gonna eat him out of a show. Yeah, I didn't know Jim Jim. Yeah, I didn't know Jim. She's gonna be okay. Uri single or Mali Durichi? Not going to Mali. Urichi. I'm going to Mali. Okay, ngo gira icyo mubwira nacyo bose. Muri test. Ngira icyo mubwira. Yego. Icyo mubwira ndabuke. Ibaza dawira. Ani bisanzwe nubundi cyo nabwira nuko mukunda mwifuriza amahirwe menshi, mwifuriza kugera kuri byinshi birenze. Nawe numufatanya bikorwa wacu. Okay, burya. Okay. Udufasha muri social media zacu. Social media zacu. Okay. Turi famiye. Nzamumenye. Ni kuvuga ubundi twabaye nka famiye kandi ni byiza. Iyo mukora nka famiye ibintu byose nyine biroroha. Arufa, niki turi gusoza wabwira abanyarwanda? Niki wabasaba kano kanya? Ikintu mbasaba ni ukubanza gukunda iwacu i Rwanda, tugakunda igihugu cyacu. Kugikunda nta kindi. Ni uko ushobora kuba wakemera guspending amafaranga yawe kugira urebe ibyiza byacu. N'umwanya ukabutanga avuga ati ngiye gusura uruganda rw'ikawa, ngiye kureba ikiyaga cya Kivu, n'enjoyinge, mbese ukemera kwigwa ngo utanga amafaranga ugiye kugira gute kwishyura kugira ngo urebe ibyo iwacu. Yego. Ubwo rero nabwira ngo aho hantu ntandu uzabisanga uretse muri Alpha Tour. Niho abantu bashobora kugufasha cyane ku mafaranga make kandi ukishima pe. Twereka mvuge yuko turi source y'ibyishimo. Alpha Tour rwose source of happiness. Yego. So harya umuntu kano kanya ari gusobora gusanga umuntu ari busy na bya Instagram ntaki nka nimero yahita hamagara akavuga ati yo meze gutya mumbukingire yego ya Diane n'ubundi arayifite arayitanga kugira ngo nawe ushinzwe cyane yego twaze kwiguka yandika cyangwa no Diane ubu wayivuga n'ubu wayivuga none nkaza no kwishyiraho tu umuntu ashaka kubavugisha ankahita ndayipininga igeho yego ugiye n'icyo babwira nyine turi gusoza ndabona n'imvura 0-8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 
ntago ari ngombwa yaba agiye guta umwanya we sibyo yaba agiye guta umwanya we so nicyo wababwira rero noneho abantu badukurikiranye kugira ngo tusaze yakiri nababwira twishimiye kuzabana namwe abazabasha kutujoininga mwese ni ibyishimo ni ibyiza mu bindi no kuva mu bwiza tujya mu bundi yego yaza bari ibintu byinshi bitandukanye mwabyumvisaza barimo comedy night tuzatembera tuzakina imikino itandukanye muri make twishimiye tuzanatarama tuzatarama kabisa cyo abanyarwanda tuzakina no kwishanya ikindi kandi nuko ikindi nuko nabwira ko tuzagurukira tuzagurukira kuri kamiko nubundi kujya dufate na gakofi tugende tunywa yego no tuzagurukira twese abantu babimenye kabisa babyumve yego naho ngaho mufatanye ko rwawe yimena cyane yego murakoze cyane reka mbashimire Murakoze cyane kandi mbashimire ni igiti ni igikorwa cyiza ni igitekerezo cyiza cyo kugenda utembereza abanyarwanda babona hano hagiye hatandukanye ubwo n'abantu badukurikiranye umuntu ufite gahunda umuntu ufite sheri we umuntu utamufite azaze tuzamufasha cyane kaza ari mu isi ya Severance ese n'umugani ntiwazwa azari uri singuka itana sheri hariya kubera abantu benshi bazaba hari nibyo Diane yavuze muri arufato abantu umuryango n'umubyeyi ushobora kumusangamo yego wifite ibibazo ugasanga umubyeyi akakuganiriza ukaduka ushobora kuzikeneye abana bagusetsa hazaba harimo n'abana nabyo ugakina nabo hanyuma abantu bakunda gukina n'abana hazaba harimo utuntu twinshi dutandukanye Diane yaravuze tuba dufitemo n'abasayikologist ushobora kuba ukeneye kurelaxinga ariko kumva ntibiri gukora umuntu wo kuganiriza abahari mukamwe akicara mukaganira ku mazi ku mucanga akagufasha urumva byose twabitekerejeho tekereza uburyo super manager na SKY2 bahurira muri kiriya gikorwa ndumva byaba byiza kurushaho sinzi ngiye nuko uburyo na bidescribing mvuge ngo byabimeze gutyo cyo nzi cyo kabisa ni ikintu cyabakinejeje cyane kuko nkeka ko nko ku itariki nk'umunane tugarutse hano tuvuga ati byabaye official super manager na SKY2 bazaza muri tour izabera Rutsiro
umva nta kubya bisaba wenda nasuma marajana nabimusabiye kuri kamera sibyo ku bantu twatangiye gufatanya Esperanza vuga tarufata afite gahunda nziza reka dufatanye tuba supporting ntibazabura amazi mu rugendo ntibazabura icyo kunywa nka brand ambassador wabo bivuze ati nange rwose nshaka kuba ndaho hano yego byaneziza cyane nge particular cyane ko naramukunda cyane ramugabo ramugabo akunda kuvuga inspiration of the youth akunda kuvuga ntibabyumva ariko nge njya mbyumva cyane njya mbyumva kuko umuntu avuga ikintu bikajyana n'ibikorwa byubona biranda bya pressia ijana ku ijana mugoro kabisa mvuze ni romodo wanje nange ku cyangiti ntabwo nambeshye tujye twemera tujye twemera kabisa munyarwanda ukora ikintu cyiza akakuba se bisanzwe se birane bisanzwe kandi burya ariko buri iyo umuntu avuga ikintu akagishyira no mu bikorwa ubu tuba tugomba kwemera avuga ari amagambo gusa ntiwabyitaho ariko umuntu avuga kwerekana ibikorwa ujya umukura ku de chapeau umwubahe umubwira ati ahubwo nyaboneka mbwira umuvuno ukoresha n'uwuye nabigenza gute umwigireho kandi njya mbona ari umuntu mwiza cyane nta muntu ada supporting ushaka kumwumva rwose amuha umwanya ubwo tuzayibona nanjye nzaba mpari nzaba ngiye no kuvuka zababura nk'iminsi ngiye kuyambuka wow tuzaserevurira amarabwira turi umuryango ako dufitemo n'abantu bafite anniversaire eh barayifite njye tuzabafetera turi kukirwa ubwo naye nambaye za turi mu bwato mu ndani mu mazi no tuzazikorera kuskwanu tuzajye umwana cyane okay imvura iraguye reka mbashimire kandi mwakoze cyane kwitanga turashimiye GP Rwanda kabisa kazi mbese mu kudusupportinga cyane kandi umusaruro kugenda ubonekamo ni mwiza cyane turabashimira cyane so umuntu wese udukurikiranye nagende kuri Alpha Tour Channel akore subscribe bajye kuri Alpha 250 ndakeka Alpha Tour 250 akore follow kugira ngo bigende neza cyane so kambashimire cyane thank you so much